Ariko se we, bite byawe se? Ase mbona inkoko urayijyanye? Ibyo se bikureba hehe, ko atari iyawe, ko atari mugenzi Oya, wawe? Ikibazo si uko ari iyanjye. Yego, nayo ishobora kuba ari iyanjye cyangwa atari n'iyanjye. None se ndakubaza, urayijyanye? Ahubwo nyine wowe ufite angahe nkwihera inkoko? Mbese urayijyanye? Ndimo Ushaka no guhita ndayigurisha. uyigurisha? Mwana, ni iyanyu, si inkoko, si n'iyawe. Ndimo ndayigurisha. Kandi bagomba kumpa make cyane rwose kabisa, make. Utaba atanu. wongeye mbona bihe. Ah, umva se, wineka, umva, ndagira ahubwo nyine. Umva se nyine, urongeye se kaka? Umva, kambwira ntacyo. Okay, mbwira, urashaka amangahe? Iyi nkoko nshaka 50,000. Ite nyakubari. 50,000. 50? Ah, iyi nkoko ifite ibintu byinshi, ifite inyama, ishobora kuyiba ukavanamo ibiro 50 Izo by'inyama. Izo nyama uri Ifite kumbwira ni amagi 2000. Urumva, itera buri munota. Noneho Komeza umbwire. ushobora kurya amagi, sireba yuko uri buraka, wajya amagi yayo ugahinduka umuzungu, urumva? Okay, ntacyo, reka nze. Ikindi noneho cy'akarusho, uranayikama, urumva? Inkoko ikamwa we? Ukazaza uyinywera nyine amata y'inkoko. Shaho se gusa. Nibwo Ifite bwa mbere n'umuzimu. wakumva se inkoko zikamwa? Ifite n'umuzimu kabisa. Ahubwo mwe nta makuru ubwo muba mufite, abantu mwana baba Oya, va ku 50,000 nawe uvuge amafaranga make, kuko ayo magi uri kumbwira, izo nyama sa si Reka nkubwire. ibyumba by'inzu kabisa. Ntabwo ari isambu ya Nyabugogo nawe ari kugura. Zana 50. Uracyari muri mirongo, urava kuri 50 ukazamuka ukagera kuri 59. Sure. None umva, reka mubwire icya mbere do. Ah, ave wikora. Nta nubwo ivuga. Eh? Wikoraho, umva man, we nyine, umva nyine, umva nkurabure, ngiye kugurisha, sibyo? Ah, baza bagukama, urumva, baza bagukama, ubaterera amagi buri munsi, nibakenera kukubaga ibiro 50 by'inyama. Ubu twamaze kubyumvikanaho. Ah, iyo nkoko muranavuga? Sinumva yuko none se uzi uzi Ubu uburyo ambwira? biragushubije. Uzi icyo ansubije? Arambwiye ngo nta kibazo kirimo, ariko kumukama muzamumukama sa, reka numve neza, subiramo numve. Ubwo abaye n'umuntu Ntugire kandi ikibazo ubwo nyine abaye ntugire umuntu. ikibazo wowe, vuga isaha bazaba ushaka kuzaza bajye bagukamiraho, tureke ibintu by'amagambo. Buri saa 1 z'ijoro. Ndaguha 500. Akadobo k'amata kuzuye Oya, ukinywera. ndaguha 500. Ibyo kumwangira 500. kamwa, ntabwo ari umubyeyi ngo aronse umwana kweri. We wimbwira kabisa, sibyo? 500. 500. Kandi nayo ngayo kandi ngo ndagiye. Umva nyine ngubwire. Ngo Terera hejuru urahazi, urahazi? Tera Muri hejuru. Marato urahazi? Dobandi haba icyo bita mayo dobi. Mayo ni nkoko, mayo Abantu ni inkoko. nkamwe kwambara mayo dobi byababera. Noneho muri terera hejuru haba hari imyenda ya makeya. Ariko reka nze Ufite nkwereke. desa Oya, aragura, reka ufite nze turasa nkwereke. aragura. Umva ye, nkubwire akantu, kanze nkwereke. Ah, ntugire ikibazo mwana. Reka nze tegereza gatoya. Ayo ngayo aramanuka agiye no ku cyabiri. Oya, cyabiri bike. Zibishenyi. Aro. Ibishenyi, ukuntu inkoko zahenze ariko. Aro. Wowe ntugire ikibazo Ko mwana. nari mbonye ya nkoko se wa muntu Gukama we. nyine si ibintu bya danger mwana, si Nari mbonye ya nkoko, waza ukareba nta Ibyo kibazo. birumvikana nyine, wisakuza mwana, ndi kumwe n'umukiriya. Sha wisa Kugira ngo wisora mu byo nkuneze koko. uravuga mu byo gukama iyo nkoko ye barayikama. Ngwino. Ngwino urebe ya nkoko nari nyibonye da naho. Hami katebuka da. Ndabona mbona bita yigize inuza na tebuka. Naho ubundi mbona bihi. Aha. Nawe ubundi rero ntugire Nawe wamenya koko. Wumva rata, umva se, umva. Shuwa neza ubaye karundura umujura neza. Reka mabuja se Nawe ntugire nakundi. ikibazo. Bibero ko muhagaze hano se? Yewe. Ibyo biraza gukemuka. Nakubwiraga dombo nyanko mbona bita ifite. Iyi si ya nkoko yo mu rugo. Inkoko zirasa, inkoko buriya zirasa, inkoko zirasa nk'uko abantu basa. Uzi yuko uyu asa nk'ibiharage? Ibiharage urabizi? Ibiharage bya bintu urya bikaguharata umubiri wose. Ubu bagiye kutwemeza ukuntu Noneho ambwira ko njye ikamwa. ndacyavuga. Yahoze ambwira ko Ndacyavuga. ikamwa ke ntiturayikamo. Buriya buri muntu wese ku isi afite umuntu basa. Uyu nawe ubwe Ubu Yitwa ushatse, oya, Gatesi. mbona ubu ushatse kuvuga Yitwa Gatesi. Gatesi inkoko. Gatesi. Twe inkoko yacu nta zina ifite, ariko Yitwa uko nyireba Gatesi. kose Tubana inkoko ni ijoro iyacu. n'amanywa, sibyo? Reka mbwe mbona Urumva? Iyi nkoko irasa nka nako irasa nko mu rugo kuko yahamenyereye. Abona ari nkututse, sibyo? Kandi ikindi uvuga Nyine ngo ikibazo umva se. gihari. Umva rata, Irakamwa. irakamwa, si wigendeye, si uri Oya, umugenzi. Oya, oya. Njye barampamagaye ngo Nuko yaba- niyo Yaraguhamagaye se? Arampamagaye. Niyo uguhamagaye se? Oya, Uhamagara abantu arampamagaye. gute sha, kandi turi mu kiganiro cy'imari koko? Ninde uguhamagaye se n'uyu? Ubundi si iyi nkoko ariyo si yayindi irara idusakuriza n'ubundi? Ariko kangubwiye, umva kangubwiye muhu. Nungutse buri ibintu. Iyi nkoko yacu nubwo ijyanye, irasakuza iyo bigeze nijoro, cyane cyane saa 8:30. Njye Wabyumvise? Kumbwira Gatesi, urabizi, ari kuvuga Wabyumvise ngo nyine? Uri kuvuga ngo akumva yakudoma kuri urwo rurimi akaruta. Iyo igeze nijoro ihamagara abakurambere. Irabyina, iravugiriza, iraririmba, iranacira. Ntubona se ko ifite ya mayogi? Iyi nkoko iyo bigeze saa 8 z'ijoro noneho akarusho. Aho ngaho iyo ihageze, kugira ngo ubyemere, umusazi neza neza, urabona ko neza neza no ku maso irasa nk'amabuye nako. Eh? Biriya byose Irihinduranya ubusa ntabyo utangiye kubona wowe, reba. Sha, n'ubundi tumurekere imari. Baracirana. Uba witonze. Shaka wakemera 10,000 n'ubundi ukadusubiza inkoko yacu ukigendera. Ngo igihe si ibikubaho. Mu buzima ufite ngo imari iyi nkoko rwose n'ubundi natwe yari yaturambiriye. Umubwire. Jyana jyana. Umva Iyi none ngigeze. se wampa 15,000 se nkaguha inkoko yari y'inkoko? Wesha nta Itera bihumbi amagi. 10, gabanya. Ku munsi iteranya amagi 2000. Reka reka reka, iyi ngiyi n'ubundi natwe yari 2000 turambiriye. Nyine bazi 2000 by'amagi, gutera amagi 2000 by'amagi buri ku munsi. Iyi saa 8 iracuragura. Yacuragura. Ku baturanyi. Nyine. Ntabwo ngo iraruka Zana ikaruka amafaranga. n'umuriro. Zana amafaranga. Baratubwira ngo amagi amagi ni inzira iri muri rusange. Nigire mwari mu mikino. Akira ngaho, fata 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 ayo ngaho. Nta kibazo noneho. Shamereza. None se ubu Zana hano. Jyana yari. Ngo amafaranga 500 ko kumaye? Jyana yo. Si ibyo gusa, mbona bita nagera haruguru mwambika amapingu. None se ubwo ari bireka nanjye nsote hano. Yagiye yagiye. Reka nkubwire bibero, uzi ubwenge n'ubundi inkoko ntabwo ari iyacu, mbega igicucu. Urarya iri tako. Yego. Oya, urarya ku kibuno. Oya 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 oya. Eh, Mbese oya. 500 si byo yamuhaye? Kwa kwa Nanjye naba mabuje wo mwese ukora koko. Fata hano niho uraza kurya ahangaha. Uzi ko cyemeye 500 ngo kizi ngo irara icuragura? Ako Wa nkoko, gifite ubu tugiye kukurarira ijoro. Ifite amannyo we. Amake. Reka Nyine itako. Wowe ubundi uzi ubwenge, abandi bajura, ubundi abajura nka biriya b'ibigoryi ni ukubatekera umutwe. Narabikubwiye ariko. Ujye unyizera ume desi idesi azanagura inka. Yee. Iyo wahuye n'umuntu Dore nk'uriya. ubuzanye inkoko, buri hafi kuzazana inka. Ako kantu. Ntabwo ngo intama tuzigura 5. Ubu iyi tuyibuze 500 y'ibiceri. Naho ubundi wowe n'ubundi ubwo se si cyagiye? Cyaho bagiye cyane. Nanjye reka nyijyane mu gikari. Uvuze amapingu kirirukanka. Reka nyijyane mu gikari ntacyo tuyihe mpite nyitekera n'amazi. Ngaho reka nanjye mbe ngiye hano hirya. Ndaje nanjye mu kanya.